tubifurije gukomeza kugubwa neza no kugira amahoro n'amahirwe. Mwe mwese mudahwema kubana natwe, dukomeza kubashishikariza gukora subscribe, share ndetse na like. Mukanya gato gashize twabagejeje inkuru y'abayobozi cyangwa impinduka zabaye muri guverinoma ndetse no mu nzego zitandukanye z'ubuyobozi mu Rwanda. Mu by'ukuri abenshi mu bahawe akazi hari icyo batangaje, abenshi mu bahawe inshingano nshya hari imvamutima zabo, ndetse tugiye kubagezaho imvamutima za Gasana, Gatabazi, Soreya n'abandi bahawe imirimo mishya. Ibyishimo ni byose ku bayobozi bashyizwe mu myanya itandukanye mu mpinduka zakozwe na Perezida wa Repubulika Paul Kagame, aho bose biyemeje kuzasigasira icyizere bagiriwe kandi bagakorera u Rwanda batizigamye. Mu ijoro ryo kuri uyu wa mbere nibwo itangazo riturutse mu biro bya Minisitiri w'Intebe ryasakaye, ririho amazina mashya y'abayobozi cyane mu nzego zikunda guhura n'abaturage mu buzima bwa buri munsi, uhereye kuri Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu. Uyu mwanya wariho Professeur Shyaka Anastase wahawe Gatazi Jean Marie Vianney wari guverineri w'Intara y'Amajyaruguru, wahise asimburwa na Dansira Nyirarugero. Soraya Hakuziyaremye yagizwe vice guverineri wa Banki Nkuru y'Igihugu. Umwanya wariho Dr. Nsanzabaganwa Monique uherutse gutorerwa kuba umuyobozi wungirije muri komisiyo y'umuryango wa Afrika yunze ubumwe. Soraya yahise asimburwa na Beata Habyarimana ku mwanya wa ministre w'ubucuruzi n'inganda. Undi wahawe umwanya ni François Habitegeko wagizwe guverineri w'intara y'uburengerazuba nyuma y'igihe ayobora akarere ka Nyaruguru, ndetse mu mwaka ushize kaje imbere y'utundi twose. Gasana Emmanuel wigeze kuyobora polisi y'igihugu mu gihe cy'imyaka 9 nyuma akagirwa guverineri w'intara y'Amajyepfo yongeye guhabwa imirimo aho yagizwe guverineri w'intara y'Uburasirazuba. Reka dukomeze noneho na byinshi kumva mutima zabo, mugenzi wanjye aza kumfashanya kire. Umugambi numwe gukora batizigamye. Soraya Hakuziyaremye yinjiye muri guverinoma mu mpinduka zakozwe ku wa 18 kwakira 2018. Abaminisitiri w'ubucuruzi n'inganda yize amashuri yisumbuye mu mujyi wa Kigali muri Ecole Belge de Kigali, aho yasoreje mu mibare n'ubugenge. Nyuma yagiye kwiga mu Bubiligi mu mujyi wa Bruxelles, yiga mu ishuri ry'imari rya Frederick. Yaje gusoza amasomo ye mu bijyanye n'imari ndetse no kumenyekanisha ibicuruzwa muri Université Libre de Bruxelles. Yamaze imyaka inakora muri Bank of New York guhera mu Kuboza 2002, nyuma aza kuhava ajya muri BNP Paribas Fortis i Bruxelles, aho yakoze imyaka 6. Muri 2012 yagarutse mu Rwanda muri imyaka 2 n'igice akora nk'umujyanama muri Ministeri y'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane, mbere yo kujya gukora mu kigo gikomeye cy'imari cyo mu Buholandi ING Group, aho yanabaye na Vice Perezida wacyo mu Bwongereza. Nyuma y'itangazo rimugira Vice Guverineri wa Banki Nkuru y'u Rwanda, yifashishije urukuta rwe rwa Twitter maze ashimira Perezida Paul Kagame kubw'icyizere yongeye kumugirira. Ati: "Ndashimira nyakubahwa Perezida Paul Kagame kubw'icyizere n'amahirwe ampaye yo gukora muri Banki Nkuru y'Igihugu." Yakomeje avuga ko azitangira inshingano nshya ahawe, ndetse ashimira itsinda bakoranye muri Ministeri y'Ubucuruzi n'Inganda. Reka twumve uburyo ki yabitangaje kuri Twitter. "Grateful to His Excellency Paul Kagame for the trust and incredible opportunity to serve at the Central Bank of Rwanda. I will give my utmost best, thanking the Rwandan trade team for unwavering support at the Ministry and Rwanda and local government of Rwanda for unparalleled teamwork and dedication. Hashtag Team Rwanda." Nituza gukomeza rero, turasa gusanga Gasana yagaruwe mu buyobozi. Muri Gashyantare 2019, ikinyamakuru igihe.com cyasuye Gasana Emmanuel mu byari ibiro bye i Nyanza mu ntara y'Amajyepfo, aho yari guverineri wayo. Ni umwanya yari agiyeho nyuma y'imyaka 9 ari umuyobozi wa polisi y'igihugu. Bamubajije niba kuva ku mwanya w'ubuyobozi bwa polisi y'igihugu akagirwa guverineri atari nko gusubira inyuma nk'uko benshi babivugaga icyo gihe, maze abasubiza agira ati: "Umukuru w'igihugu arebye ibyo ushoboye n'ibyo wakora nyuma ya hariya hantu aguhaye akandi kazi,
guhindura imirimo kandi aguhaye akazi. Icyo cyizere uretse naha kabone nubwo kaba ari hasi, narishimye cyane bikomeye, nta na rimwe namutenguha. Mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri tariki ya 16 Werurwe, Gasana yabwiye ikinyamakuru gihe.com ko yiteguye gukorana umurava akuzuza inshingano ze ku cyerekezo u Rwanda rwiyemeje. Ati "Ubu icyo nakubwira ni uko nshimiranye kubaho Perezida wa Repubulika ku cyizere yongeye kungirira, n'iby'agaciro ntagereranwa. Niteguye kuzakorana umurava izi nshingano mpawe, kandi nzirikana impanuro n'umurongo duhora duhabwa n'umukuru w'igihugu cyacu mu cyerekezo u Rwanda rwiyemeje." Yavuye ku bwa agronome ageze ku kuba ministri. Reka mugenzi wanjye amfashe kugira ngo atugezeho ibyo kuba uyu umuntu tugiye kubabwira yaravuye ku bwa agronome akabageze ku mwanya ukomeye cyane wo kuba ari ministri. Gatabazi w'imyaka 53 y'amavuko yaragiye kumara imyaka 4 ari guverineri w'intara y'Amajyaruguru, kuko yagiyeho kuri uyu mwanya mu mpinduka zakozwe muri 2017 nyuma y'amatora ya Perezida wa Repubulika. Yavukiye mu Karange mu karere ka Gicumbi, amashuri abanza yayigiye muri Murindi, asoje akomeza muri EAV Kabutare, kaminuza yagiye muri Kiste, anakomereza masters muri Mount Kenya University. Mu mwaka wa 2011 yize muri kaminuza ya Tsinghuan mu Bushinwa ibijyanye n'imicungire y'ibiza n'itumanaho, ndetse yiga amasomo ajyanye no guteza imbere ibijyanye n'urwego rw'ubuzima muri kaminuza y'u Rwanda muri 2011. Ni umubyeyi w'abana bane. Yatangiye gukora mu nzego za leta mu 1990 ubwo yari ushinzwe ubuhinzi mu yahoze ari komine Cyungo na Kiyombe mu ntara y'Amajyaruguru. Yakoze mu kigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC, ndetse yabaye umwe mu bagize inteko nshinga amategeko mu gihe cy'imyaka 12. Mu butumwa yashize kuri Twitter yagize ati "Nukuri mbashimiye mbikuye ku mutima nyakubahwa Perezida Paul Kagame kuba mwongeye kungirira icyizere kigeretse ku kindi mu nshinga kuyobora Minisiteri y'Ubutegetsi bw'igihugu. Nongeye kubizeza kutazigera mbatenguha cyangwa FPR. Nzaharanira impinduramatwara iganisha ku iterambere ryubaka u Rwanda twifuza." Nk'uko yabigize no kuri Twitter iri mu rurimi rw'Ikinyarwanda rwose nta kwirwa yigora, yagize ati "Nukuri mbashimiye mbikuye ku mutima Excellence President Paul Kagame kuba mwongeye kungirira icyizere kigeretse ku kindi mu nshinga kuyobora Rwanda Local Government. Nongeye kubizeza kutazigera mbatenguha cyangwa FPR. Nzaharanira impinduramatwara iganisha ku iterambere ryubaka u Rwanda twifuza." Reka dukomereze kuri uyu Beata Habyarimana nawe uyoboye Agaseke Bank. Mbese we ni muntu ki? Beata Habyarimana yagizwe Minisitiri w'Ubucuruzi n'Inganda. Ni mushya muri guverinoma ariko si mushya mu rwego rw'imari yahawe kuyobora. Yize muri Kaminuza y'u Rwanda hagati y'igihumbi 1996 kugera mu 2000 mu bijyanye n'ubukungu. Afite masters mu miyoborere mu by'imari yakuye muri Kaminuza ya Maastricht mu Buholandi. Yayibonye hagati y'umwaka w'2009 na 2011. Usibye kuba umuyobozi w'iyahoze ari Agaseke Bank Limited, yaje guhinduka Bank of Africa, yahoze muri Bank y'Abaturage ndetse no muri Bill and Melinda Gates Foundation. Mu butumwa yashyize ku rukuta rwe rwa Twitter yashimiye umukuru w'igihugu kubw'icyizere yamugiriye, avuga ko azitangira igihugu n'imbaraga ze zose. "I'm deeply honored for the trust His Excellency Paul Kagame he bestowed in my person for this responsibility. I pledge to serve our country with dedication and to the best of my ability under your leadership." Nyirarugero Dansira yari umwarimu n'umwe mu bayobozi muri Anglican. Nyirarugero Dansira wagizwe guverineri w'intara y'Amajyaruguru, yigeze kuba umwe mu bayobozi mu itorero ry'Abangilikani muri diyosezi ya Shyira, aho yari umwe mu mbungirije Mbandarora. Yigishije muri Ines Ruhengeri, ndetse ubu yari umwarimu muri Muhabura Integrated Polytechnic College. Muri iri shuri ubu yari umuyobozi w'ishami rishinzwe ibaruramari. Muri Anglikani yamaze imyaka 7 ari umuyobozi wungirije mu ihuriro ryitwa Mothers Union. Umwe mu bapasiteri bakoranye nawe yabwiye
ikinyamakuru gye.com dukesha iyi nkuru ati numwe mu bakristo bakuru kandi binyangamugayo numubyeyi wibwiriza kandi umunyakuri yize muri kaminuza muri Uganda ndetse magingo ya ari kwiga ibijyanye n'uburezi bufite ireme muri kaminuza yo mu Budage habitegeko we yagizwe guverineri w'intara y'uburengerazuba ku rukuta rwe rwa Twitter yashimiye Paul Kagame kubw'icyizere yamugiriye amwizeza ko azakorana umwete ati ndabizeza kuzakorana umwete umurava n'ubunyangamugayo imana yo mwijuru ibyumve ibimfashemo mu rurimi rw'icyongereza kuri Twitter yagize ati I feel extremely honored and humbled to be appointed the government of Western Province by His Excellency Paul Kagame, the President of Republic of Rwanda. I commit to serve the people of Rwanda in the West with all my heart and strength. So help me, my Lord.